ni umubyeyi witwa Mukanagara Primitive uturutse mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga mu kagari ka Nganzo ukomeje gutabariza umwana we umaze igihe gisaga amezi 9 araburiwe irengero nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yaburirwa irengero umwana wanjye yaburiye irengero Edouard kora muri Libo yarampamagaye arambwira ngo ahamagara iwabo aratubwira ngo umwana wacu umwana wanjye witwa Damascene arafunze bakubwiraga ko afungiwe iki bambwira ko afungiye ngo yibye ngo yibye telefone yafunzwe tariki zingahe yafunzwe kurenye zo kwa gatano mwakushize ubwo nagiye kumusura kuri zirindwi ubwo kuri zirindwi Edouard yaratambitse andebera muri gereza arambwira ngo umwana wanjye azaburana imbere y'ubutabera ndamubwira nti nta kibazo ubwo azaburana imbere y'ubutabera ubutabera ni bumukuraho icyaha cyangwa bugasanga icyo cyaha yaragikoze azahanirwa imbere y'ubutabera n'ubwo icyaha yakoze kuri ubu ndasaba uburenganzira bw'umwana wanjye niba hari ahazi baba baramufungiye agaruke aburane imbere y'ubutabera ubutabera muhanagureho icyaha cyangwa ahanirwa icyaha yakoze umuryango uzahaba akomeza asobanura iby'iki kibazo cye ndetse akagaragaza ko inzego zigiye zitandukanye zikize ariko atazi impamvu uyu mwana badashobora kuba yaboneka niba yarapfuye simbize ndasaba ubutabera kugira ngo bukurikirane ikibazo cy'umwana wanjye nageze no kuri Libu ndahasiragira njya kwa meya wa Muhanga naho ndahasiragira mburi igisubizo mburi umuyobozi wandwanaho njya kuri presidence presidence bahamagaye Eric ariwe nyiri telefone Eric arababwira ngo umwana wanjye Libu ni yamuhaye telefone baramubaza batese telefone Libu yayitoraguye mu nzira irayiguha ngo nge ngo umwana baramufashe ngo Libu arampamagara ima telefone baramubaza batese turashaka muri Libu wagusinyiye ngo rero byahagarariye aho sindamenye muri Libu wamusinyiye umwana wanjye amezi 9 sindamenye ahagarariye ariko ubwo ikindi kibazo ufite dosiye yanjye iri ku cyicaro cya Libu ubutabera bwa Libu nibukurikirana ikibazo cy'umwana wanjye menye inzira yanyuze ese niba yaranapfuye nibambwiza ukuri ndahura n'umuyobozi wa Muhanga nkarira nahura n'umuyobozi wa Kigali nkarira ngiye nibangicaze bahasi bambwira ukuri ni mugiye kugeza kuri ubu ngubu tukigerageza kuvugana n'inzego zigiye zitandukanye cyo baba bagiye gufasha Primitive niba umwana we yabafunzwe nabyo ashobore kuba yabimenye Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Muhanga Ni Mukeshimana Alphonsine utuye mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gisozi urimo urarangisha musaza w'umaze igihe kirekire cyane yarabuze witwa Vedaste Nyiramahoro nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yaburirwa irengero nkaba nshakisha musaza wanjye bitagira amahoro Vedaste twaramubuze yagiye ku kazi Nyamirambo avayo aca Norvege kwa muramuwe ahacururiza nuko rero kwibura rye ntabwo tuzi ni nabo bavuga ko batazi uko yagiye hari tariki zingahe yabuze igihe enye z'ukwa 11 inzego z'ubuyobozi zaratubwiye ko zidufasha gushakisha nta kintu ziratubwira akomeza asobanura ko yamaze kuba yatagangara avuga ko yagiye amushakisha mu bigo bijye bitandukanye yaba ibishyirwamo inzererezi ndetse na gereza zizo mu mujyi wa Kigali akababonera gusaba abagira neza bamubona kuba bamuhamagara kuri izi nimero no gukeka yaba yarapfuye twaba twarabonye umurambo cyangwa se no mu bitaro bya Kakiru twagiyeyo turamubura turasaba ko mudufasha kudushakishiriza haba mu magereza haba mbese mu Rwanda hose natwe tujyayo n'ubu mvuye ku gikondo barambwiye ngo nta urimo 0 7 8 10 70 5 uko bwije nuko bukeye akaba bakomeje kugenda hagaragara bamwe mu baturage bagaragaza yuko abantu babo bagenda baburirwa irengero ukaba wakibaza aho baba baherereye bikakuyobera Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Aba baturage baravuga ko ubwo bari begereje igihe cy'ihinga bashishikarijwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kwitabira gahunda ya tubura kugira ngo bazahabwe imbuto y'ibigori maze basabwa gutanga amafaranga kugira ngo bazabone uko bahabwa iyo mbuto gusanga igihe cy'ihinga cyarageze bategereza ko bahabwa imbuto baraheba bituma bahinga imbuto mbi baguze mu masoko maze ntibeza bahura n'ibihombo bikomeye ndetse ngo nayo amafaranga batanze ntibayasubizwa ibintu aba baturage bavuga ko byabagize ingaruka zikomeye ikibazo twagize ni iki nuko baraduhamagaye ngo tuzaje fata kugura imbuto muri tubura
turagenda tugeze ku kagari batubaza amafaranga turagatanga ngo bazaduha imbuto z'ibigori kugeza no mugubu twarategereje nta mafaranga tubura ntawe twabonye n'amafaranga twatanze twarahinze imbuto zidasobanutse kandi tubu rero tubwiye ngo izatuzana imbuto zisobanutse abaje kutwaka amafaranga batubwiye ngo batatuzana imbuto isobanutse ni abantu bahagarariye byatubura buri muntu wese yavuga ngo bamuramubwira ati nahere ku gihumbi asubize hejuru n'uwagiraga bitanu yarabitangaga none amafaranga yanyu yaheze kandi n'imbuto ntazo batuze kandi imbuto ntitwazibonye byabagezeho izihe ngaruka twaruka nyine nuko twagiye kugura izindi mbuto zitaboneye tuguze izindi mbuto zitaboneye noneho tuza kuzihinga duzinga dukererewe zitanabone no kubonye duhinga n'imbuto zidasobanutse uko byagenze twe twatanze amafaranga muri tubura ariko muri tubura rero dutegereza amafaranga yacu ko twabona imbuto twari tuguze turayibura kandi bari batwatse avance ubwo nayo rero twarayibuze n'ama n'imbuto nayo turayibura mu by'ukuri tuje kugura n'abacuruzi n'abasherisheri baza kugura bakabigura ahandi imbuto bayikoze imbizi igipaki twajyaga tukigura 185,000 cibiro binga cibiro ni biro bibiri tukakigura 185,000 n'abacuruzi icyo kibazo n'umurenge gurabizi aba baturage barasaba ubuyobozi ko iki kibazo bwakitaho maze bagasubizwa amafaranga yabo batanze ikindi bagasaba ko mu gihe bijejwe ko bazahabwa imbuto bakajya bazihererwa ku gihe turasaba amafaranga yacu n'inkunga imbuto nziza ngo ubuzatabaze batwohereza imbuto ku gihe baze batwohereza imbuto ku gihe gusubiza amafaranga yacu twayihaye kandi kugezana n'ubu ngubu bakaba bataradushimisha kandi akaba bayafite kandi akaba twarayatanze ikibazo hari umwakigejeje se icyo kibazo n'umurenge gurabizi ubuyobozi bw'akarere ka Burera bwavuze ko iki kibazo butari bukizi hagati aho ngo bukaba bugiye kugikurikirana nk'uko bisobanurwa na Mukamana Sorina umuyobozi w'aka karere ka Burera ibyo ngibyo byo ntabwo ndaza kujya kubikurikirana twumve uko byagenda kuba aba baturage bavuga ko batanze amafaranga bizezwa ko bazahabwa imbuto y'ibigori muri gahunda ya tubura ariko bikarangira batayihawe ndetse n'amafaranga batanze ntibayasubizwe ibi ngo byatumye aba baturage badindira mu mibereho ndetse ngo bikoma mu nkokora n'iterambere ryabo Gaston Nirembere BTN TV igihombo kuri yo nuko umuntu yaba yarayiguze ihenze noneho akayabara n'umuhinzi uko ahingira 1,500 igihombo kuri yo nuko abazabona imisaruro idahwanye n'ibyo yashoye bigahitagaramo shoka y'igihombo aba ni bamwe mu bahinzi mu murenge wa Bukure mu karere ka Gicumbi bagaragaza imbogamizi zituruka ku giciro gihenze cy'imbuto y'ibirayi mu gihe cy'ihinga aho bigera ku gihe cy'umwero ibiciro byaraguye aho bagaragaza ko inyungu itubutse igera ku bacuruzi kuruta uko umuhinzi yabonamo inyungu mu buhinzi imbuto y'ibirayi irahenze imbogamizi dufite ni uko tuba dushaka imbuto tukayibona bitugoye ubwo igihe cy'ihinga kikaba kirarangiye ubwo bikarangira kubera ihindagurika ry'ikirere bikarangira imvura icitse kandi twagakwiye kubona imbuto hakiri kare tugatera igihe kiri cyo ikiro tuyigura kuri 800 noneho igihe cyo kumwero ibirayi bikagura ikiro kuri 300 bikatugwishamo rero bigatuma ibirayi duhomba ayo twashoye ntituyabone twega tubura amafaranga dukoresha ugasanga amafaranga abaye makeya ugasanga imbuto wenda umufuka uhagaze n'ibihumbi 40 bigeze kuri ibyo 40,000 tubura amafaranga y'igishoro kunda kugaragara ku mwero usanga ibiciro by'imyaka yacu bigwa hasi ku isoko ku baguzi b'isoko bigwa hasi ariko nko ku mucuruzi ubibitse ugasanga niwe bigiriye inyungu ugasanga umuhinzi nta kintu ugasanga byeze bigura 300 noneho uwabashije kubibika
ugasanga ubarimo kubigurisha ku mafaranga 600 cyangwa se 700. Bakomeza basobanura imvune n'icyuho bituruka muri ubu buhinzi. Uvanwa nkaha unsanze ahangaha nzahatera imifuka itatu. Ubwo imifuka itatu ni 240. Noneho nzashyiramo ifumbire y'ibihumbi 50 y'imborera. Ubwo urumva ko abaye 290. Hano nzashyiramo umurarizi w'ibihumbi 30. Ubwo siba 310. Noneho imvaruganda nzashyiramo umufuka wo guteza kandi ugura ibihumbi 31. Ubwo urumva ko hafi 35. Noneho inaha turindisha ku manywa na nyinjoro kubera abajura imbogamizi nk'izo ngizo. Ubwo rero wabara n'umuhinzi, umuhinzi ubu yageze ku 1500. Wabara n'umuraririzi wenda ushobora kuzararira izo mbuto, ujya kubona ukabona wakike umuhinzi yakikebuka, harajemo n'icyo gihombo cyo kuba bitera neza, ugasanga abonye shoke, agize ikibazo cy'uko atabonye, ugasanga arakorera muri mu kibazo nta nyungu abona. Usanga umuhinzi akeneye kugira aho avanaho, yavanyeho twa mituweli iwe mu rugo buri cyo asigarana, ugasanga ni consommation igaragaye kuri we. Mu cyifuzo cy'abahinzi bemeza ko imbuto yajya iboneka ihendutse cyangwa leta ikaba yashyiramo nkunganire. Idushyiriyemo nkunganire wenda wasanga umuntu yajya asagurira isoko. Twasaba ubuyobozi kutuvuganira, noneho bikaba byaza bikatugeraho. Ubwo rero bikaba bisaba yuko mwadukorera ubuvugizi nibura inoza imbuto y'ibirayi tukayibona. Nubwo aba bahinzi bagaragaza ko bashyirwamo nkunganire ku mbuto y'ibirayi, usanzwe leta itanga nkunganire ku mbuto zirimo ibigori, soya n'ingano, ikanayitanga ku ifumbire zose mvaruganda zifashishwa mu buhinzi. Jean Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Gicumbi, mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda.